Maria, ni izina twise uyu mubyeyi wafashwe ku ngufu mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Umusirikare umwe mu bo bari bari kumwe yavuze ngo subundi ngo uwo mukobwa ngo wamunyihereye. Ubwo ni ukuvuga ngo yatangiye kumviyora guhera ubwo. Ubu ngo ye wamunyatse. Ameza ahahera aho ngaho anjyana tugira ngo ahantu hita ku cyome. Muri iryo hohoterwa yatewe inda aza kubyara umwana atishimiye icyo gihe. Nyuma yaje no kumenya ko we n'umwana we banduye indwara idakira. Iyo umwana undushya mbanza nari no kumuta nkigendera. Aha umwana agenda akura gutyo gutyo. Ariko nyuma umwana akajya arwara, nanjye nkarwara, tukaremba, tukagira gute. Naje gusanga afite ubwandu n'umwana abufite nyuma. Maria byamugizeho ingaruka na nyuma igihe yashakaga umugabo babana ubu. Hari igihe yambwiraga ati twubake urugo. Mbwira nti uya ntabyo nkeneye. Bigeze aho nkajya ndamubwira nti ariko waretse tugatandukana. Ese turatandukana gute? Ndamubwira nti basi nushaka kuvuga ko wamfashe nsambana nge ndabyemera. Ubu yari yubatse. Imfura ye atishimiraga kera ubu niwe nshuti ye ya mbere. Yarakuze ndetse ubu yarashatse. Ndaho ndi urabona ko ndaho. Mfite abana babiri nabyaye babiri nyuma y'uwo nguwo. Mfite abana batatu ubwo. Ubu nyine uwa mbere n'uwo mukuru nashyingiye. Undi umukurikira ari muri segonderi mu wa kabiri. Undi ari muri primeri mu wa kabiri nawe. Nta bakobwa. Inkuru ya Maria ayisangiye n'abandi benshi barimo n'abatarabona imbaraga zo kuyivuga nk'uko Maria yayimbariye. Ariko bayiganiriza abakurikiranira hafi mu miryango itari ya leta irimo uwitwa Sevota Maria ahuriramo na bagenzi be. Godelive Mukasarasi washinze uyu muryango avuga ko nyuma y'imyaka 28 abantu nk'aba bagakwiye gukomeza gufashwa no kurushaho kwegerwa mu kubafasha kurushaho gukira. Ntibamutoteze, ntibamwongerere umubabaro, ahubwo bakamufasha kuva muri iryo hungabana. Bamufasha kuva muri iryo hungabana igihe bamusura, igihe bamubwira amagambo atamuca intege, igihe bamubwira amagambo atamutoteza, igihe bamubwira amagambo amwubaka kandi nababubaka. Urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda nirwo rwagaragaje gufata ku ngufu nk'intwaro yakoreshejwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Umunyamategeko Aloys Mutabingwa wigeze guhagarara u Rwanda mu rukiko avuga ko umuryango mpuzamahanga wakabaye warashyizeho uburyo bwo kwita ku bahuye n'ikibazo nk'iki. Mu buryo burorganize, mu buryo bugaragara ko ari gahunda ihurijweho mu bikorwa, irimo abantu benshi bafite abo bibasiye kandi bakomeza kubibasira muri ubwo buryo bwo kubafata ku ngufu bugaragaza ko ari ukwibasira inyokomuntu. Ibyo ni byo bitandukanya gufata ku ngufu bisanzwe bihanwa n'amategeko no gufata ku ngufu byibasira inyokomuntu. Umucamanza nyakwigendera Light Kama yari na perezida w'uriya rukiko mu gihe yari umucamanza yaje no kugirwa perezida w'uriya rukiko, niwe mucamanza wa mbere wagaragaje itandukaniro ndetse akalifia yemeza ko icyaha cyo gufata ku ngufu Abatutsikazi mu gihe cya Jenoside ari icyaha kibasiye inyokomuntu. Ni mu rubanza rwa Jean Paul Akayezu wahamwe n'icyo cyaha ahanishwa igifungo cya burundu. Hagombaga kuba harabayeho kwita kubo ingaruka zagizweho kandi mu buryo bugaragara ko ari uruhererekane, ari uburyo burambye nk'urwo rugero warutanze. Loni rero kugera kuri iyo ngingo yatereranye kino gihugu, yatereranye abo bari n'abategarugori bagizweho bene izo ngaruka. Nubwo bimeze gutya ariko, kuba ubutabera bwaragiye bugaragaza uburemere bw'ibyaha byibasiye inyokomuntu byakozwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse akagira ababihanirwa, abanyamategeko bagaragaza ko ari intwaro ikomeye yanakwifashishwa mu guhangana n'abapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Fiston Felix Abineza.